Abagororwa cumi n'umunani bo mu igororero rya Nyamagabe bafungiye ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi benda kurangiza kandi ibihano byabo basabye imbabazi yabo bahemukiye banabizeza ko igihe bazaba bagarutse mu muryango nyarwanda bazabana neza mugenzi wacu Aphrodis Muhire reka tubwire ibindi ugabamishije amavi y'umutima n'ay'umubiri saba imbabazi ndasaba imbabazi rero bagira ishaze y'amariviane umuryango we wari wahungiye kuri paruwasi ya Nyamasheke apfukamye hasi kandi n'ikiniga mu mvugo ye Mukanshinzimana Marita uri kurangiriza mu igororo rya Nyamagabe igihano cye yakatiwe n'inkiko Gacaca kubera uruhare yagize muri Jenoside yasabye imbabazi abo mu miryango y'abiciwe kuri paruwasi Gatolika ya Nyamasheke nyuma yo gusobanura uruhare rwe mu kwica abo Batutsi bari bahahungiye nagiye mu gitero cyatwamabuye yicishijwe Abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi ya Nyamasheke icyo cyangwa abangerega nka cyemera nkagisabira imbabazi nabaye umubyeyi mubi bumwicanyi nabaye umugome mubi cyane rwose nkabasabye imbabazi mbikuye ku mutima ugabamishije amavi y'umutima n'ay'umubiri saba imbabazi ni nako agatanyira Habimana nawe uri kurangiriza igihano cye mu igororero rya Nyamagabe yakurikiyeho nawe asaba imbabazi kubera ko yateranye Abatutsi bari bahungiye iwe abashumuriza interahamwe zirabica nabuze umuntu ezekiya nambarute mu rugo rwanjye barambwiye barakaye cyane mubita uburenganzira bwo guhisha Abatutsi nabashubije mbabwira ko abo bantu nabazi rwose ko ntacyo dupfana kandi ko nta n'uburenganzira mfite bwo kubahisha bahise babajyana bajya kubica uko kubihakana kuri jye no muri njye bihwanye no kubatanga ngo bicwe ari nacyo nkomeza gusabira imbabazi mbikuye ku mutima abarokotse baraho barambuye amaboko maze bahobera cyane aba babasabye imbabazi nk'ikimenyetso ndakuka cy'uko bemeye gutanga imbabazi baranazibaha nubwo twazibahaye ariko mu ruhame ubutumire ko tubahaye imbabazi nanjye mu ruhande rwanjye ndetse n'abo duhagarariye batakiriho abarokotse baboneyeho gutangariza aho ko bahaye imbabazi abazi basabye ndetse ko biteguye kuzabakira neza umunsi bagarutse mu muryango nyarwanda barangije ibihano byabo aba bagororwa nabo bijeje ko bazihatira kubana neza nabo bazasanga baharanira gufatanya nabo gukomeza kubaka u Rwanda ruzira amacakubiri kandi rwose muzaza twongere tubane dusangire ubumwe twongere tubane nk'abanyarwanda twubake igihugu cyacu igikorwa cya none ikintu cyamfashije ni uko hari abagaragaje ukuri bari barahishe kubera yuko bavugishije ukuri ukabona barasaba imbabazi bababaye twabonye koko bibavuye ku mutima nibaza tuzabana neza nzi ko nindangiza ibihano byanjye bankatiye niteguye kuza kubana namwe tukubaka umuryango nyarwanda ni igikorwa cyabereye ku karere ka Nyamasheke aho abagororwa bose bakoreye ibyaha bya Jenoside cyateguwe n'umuryango mpuzamahanga uharanira amahoro Interpeace ari nawo wigisha abagororwa muri gahunda yitwa Mvura Nkuvure umuyobozi ushinzwe ibikorwa muri uyu muryango Mahoro Margaret atangaza ko aya masomo ya Mvura Nkuvure abayahawe bagaragaza impinduka iyo bafunguwe koko bamaze mu biganiro igihe kigera ku myaka 3 ubwo rugendo rwabafashije kwemera hariho abari bagihakana ko bakoze Jenoside ariko ubuhamya dufite bw'abakoze urugendo nuko iyo bagiye bagasubirayo hagaragara impinduka koko umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'uburengerazuba wambaje Maria Florence yasabye abagororwa bitegura kurangiza ibihano kw'ibyo biyemeje nibafungurwa bazaharanira kubikora twashimiye abatanze imbabazi tunashimira n'abasabye imbabazi tunabasaba ko izo mbabazi zaba koko ari imbabazi zabave ku mitima ariko banaza bakazaba intangarugero bakarebera ku barinzi b'igihango ndetse bakaba n'abambere mu gutanga umusanzu ukwiye mu ihuriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa ku rwego rw'umudugudu ku rwego rw'akarere n'ahandi hose tuzajya tubakenera kuko haracyari amakuru menshi ataramenyekana bazagenda banatugaragariza ahari imibiri itaraboneka ishingurwe mu cyubahiro umuryango Interpeace utangaza ko maze kwigisha abagororwa barenga 180 bo mu magororero atandukanye yo mu Rwanda kandi ngo ni igikorwa kizakomeza ni mu rwego rwo gutegura abagororwa benda kurangiza ibihano bakatiwe nabo bazasanga mu muryango mugari kuzabakira neza no kuzabana neza baharanira ubumwe n'ubudaheranwa u Rwanda rukomeje kwimakaza nyuma y'imyaka 30 habaye Jenoside yakorewe Abatutsi Aphrodis Muhire televiziyo y'u Rwanda I Nyamasheke.